Hello guys, ndongeye nguhaye ikaze kuri video yacu y'uyu munsi secret ya gatatu. Niba warakoze subscribe kugira ngo wabonye video eshatu zabanje. Niba utarakora subscribe, make sure ko ukanda kuri iyo button subscribe, ahasigaye urebe na video zabanje kugira ngo making sure ko video zose tuzajya twaploading uzajya uzibonera ku gihe. Buri munsi twaploadinga video imwe saa tanu. So, uyu munsi rero ngiye kubabwira ku kintu cyitwa amafaranga. Maze iminsi mbabwira tricks ariko simbabwira amafaranga. Uyu munsi za tricks zose zigomba guhurira ku mafaranga. Ndashaka kubabwira uburyo imishinga cyangwa se abantu bafite ama project babonamo seed capital cyangwa se icyo wakita nk'amafaranga yo gushora muri ya proje kugira ngo ya proje ibe yashyirwa mu bikorwa kandi batari bafite igishoro gifatika. Kugira ngo mwarabyumvishe ko buri muntu aba abantu benshi hanze ahangaha abakubwiye ati se mbundi baravuga ngo nihangire umurimo nzakuraho ya mafaranga yo gutangira ko nta mafaranga mfite nta kazi mfite nibura yo mpembwe nyine nyasevinga ayo mafaranga azavemo seed capital. Ariko uyu munsi ndashaka kubereka ko icyo kitari ikibazo, nta nubwo cyahoze ari ikibazo, ahubwo aya makampani dukorera niyo azi impamvu yagiye aduhisha ibi bintu kugira ngo akomeze adukoreshe. Ntabwo ndi kubagumura ngo muve ku kazi, ariko uraza kubona impamvu bashobora kuba barabiguhisha. Hari impamvu rero ebyiri zigomba gutuma ureba iyi video ukayirangiza. Iya mbere, ushobora kuba ufite umushinga mu bitekerezo byawe ariko ukaba utari warigeze ugushyira hanze kubera ko utazi nimba uwo mushinga wenda ufatika ku buryo wawushyira hanze ukinjiza. Icya kabiri, ushobora kuba nanone utarigeze ubona ahantu hazava source of capital, ahantu hava amafaranga yo gutangiza. Icyo ntabwo kikiri ikibazo uyu munsi, uraje ubibone. Undi muntu ugomba kureba iyi video ni umuntu nanone wifuza kugenda ashaka innovation yakinvestingamo uyu munsi zigezweho zikabyara amafaranga. Abo bantu uko ari babiri bombi iyi video irabareba. Kugira ngo uyu munsi mwabonye ko ntabwo natinze ku bintu byo kubasuhuza kubera ko tugiye kuvuga ku mafaranga kandi amafaranga nayo. Ubundi ndashaka kugira ngo making a clear iki kintu. Usanga kenshi mu mitwe yacu tuba turi kurwana urugamba rwo kuvuga ngo ndashaka kwikorera ariko ugasanga biragoye kuruta uko waba uri gukorera undi muntu. Bako risk zose amafaranga uba washoye n'ayawe risk zose ni wowe ziba ziriho. Iyo uhombye urabyimenyera ariko iyo uri gukorera undi muntu ugahomba ibyo uhombye risk zimujyaho ntabwo ari wowe waba yakwishyuye neza. Ariko hari ikintu ugomba kwibaza nimba uyu munsi uri gukorera undi muntu. Yego ni byiza kuba unafite akazi ariko ugomba kwibaza iki kintu. Ese ko bosi wawe cyangwa se kampani yawe iguhemba neza, yewe na famiye yawe ikaba uyu munsi wenda iba no mu mazu ya kampani cyangwa se mukodeshwa na kampani, ariko utekereza ko nk'umunsi wapfuye hari indi salari bazongera kurekura y'ukundi kwezi ikwishyurwa? Ibaze icyo kintu. Hari n'igihe ushobora gusanga uwo mubosi wawe uguhemba neza guhembera ku gihe ukabyishimira, ugakodesha inzu, ugahaha ibyo kurya, ugafasha ababyeyi, ugafasha famiye yawe bakajya mu ishuri abakiri bato. Hari igihe ushobora kuzasanga umunsi wapfuye bazashaka kugusimbura n'ikiriyo kitaraza. Ese nimba nka famiye yawe iba mu nzu ya kampani utekereza ko izayigumamo? Aho rero niho ugomba gukorera aka kazi ariko unatekereza n'agashinga gatoya, kuko investment ni ikintu abantu benihutinga. Ni ikintu nimba upfuye uyu munsi ntabwo ari nka diploma ngo uvuge ngo iyi diploma ngo umuntu yari afite PhD ngo ariko byanditse kuri runaka ngo ntiyabisigira umwana we. Iyo ugiye cyangwa se hari ikindi kintu kibaye, investment yawe isigaranwa n'abawe bagakomeza bakagira ute bakabyungukiramo ubuzima bukendereye. Ariko ari saleri ibintu byose biba bihindutse ku mwanya ako kazi kabuzeho. Bo, iyi rero niyo mpamvu yatumye nkomeza kwibaza vanise ubundi ko tubona imishinga myinshi iza ikanabikora kandi ugasanga n'abantu
nyuma bakubwira nuza successful story yabo ugasanga baturutse kure, bigenda gute? Hari ahantu rero baduhisha bakura amafaranga. Uyu munsi icyo nje kukwereka, reka dutangire natinze. Hari website yitwa, ntabwo ndashobora kubisoma neza, indiye gogo. Ushobora kuyisacinga nawe ukajya muri gogo indiye gogo, urabona ko nagashize hafi kugira ngo ntaza kubyandika nabi nka nayibura rwose. Aha, indiye gogo, yes, ni iyi website. Iyi website niyo tugiye kureba ibintu bikorerwaho, urahita wicoza impamvu utayimenye mbere. Indiegogo ni kampani iri mu buryo bwa website ikorera kuri murandasi, yashinzwe muri 2008, ifasha abantu kuba batangira ama business, kuba batangira ama projet y'inzozi zabo kandi muri domaine zitandukanye. Uyu munsi ngendaza kwibanda muri technology kubera ko iyo ntego y'iyi YouTube channel tuvuga udushya cyangwa se ibintu wakora bigatuma ubasha kubaho neza kurutana mbere muri technology. Rero tudatinze, iyi video ntabwo nshaka kiza kuba ndende cyane, reka nkwereke. Urabona iyo ugeze kuri, iyo umaze gucreating account, ntabwo ndi bubitindeho, muri field ya technology ya ICT, buri wese icyo guhita gucreating account arakizi. Ushobora kuza hano, haba hari categories nyinshi zitandukanye, harimo amanuza ama project ari gukorerwa kampani, abantu bari gukusanyiriza amafaranga. Nge ndibanda kuri tech and innovation kuba ko niho nshaka ko abantu banjye munkurikira hano mwese mwerekeza amaso, kuko aniho hari amafaranga, niho hari ubukungu. Ni ukuvuga ngo hano ukuntu bimeze, na hano uza ugakora kampani ya proje ufite mu bitekerezo. Ni nko kuvuga iki? Crowdfunding ni ahantu nyine abantu bafite amafaranga b'abakire baza bakareba umuntu ufite inzozi ariko atarageraho yifuza kwachivinga, baba interested bagashoramo amafaranga yabo, iyo dream afite ikaba impamo. Nk'urugero ndashaka kujya nkwereka wenda nk'iyi campaign ya Runaring 70F Matrix, ni meta ipima ibintu bijyanye n'ubuzima bigera kuri 70. Urabona yayikoreye kampani igera kuri 639%. Bivuze iki? Bivuze ngo nimba yaraje ashaka wenda tuvuge nk'amadolari nk'igihumbi, amadolari wenda tuvuge 300 yo gukora ino meta, abantu bakayikunda cyane bakumva icyo gitekerezo ni cyiza, barayifandinze kugera ku rwego noneho irengeje ku 100%, ya mafaranga yifuza garenzi barayarenza kugera bageze kuri 639%, kandi urabona ko iyi kampani isigaje iminsi 30. Why not you? Igitekerezo cyawe nimba kikuri mu bwonko akaba nta muntu urakibwira, wowe ntabwo ufite ubushobozi bwo gufata kwevaluwa idea ufite ngo wumve uburemere ifite, ariko uyibwiye undi muntu, niwe muntu ushobora kukubwira ati icyo kintu zika ari ikintu cy'ingenzi, wowe kuba akaba ari wowe wabitekereje ubica amazi. Ariko hano iyi ni platform nziza yo kuzaho ukaba washyiraho cya gitekerezo ufite, ukareba uburyo abantu baba interested, nibwo umenya ngo ikintu natekereje koko kirenze ku ruhe rwego, sibyo? Nk'iyi meta nyirayo amafaranga yifuzaga uri kubona inshuro yikubye, bivuze ngo niko igitekerezo cye yumvaga kingana, ariko abantu uburyo babonye kiri ku rugero rwo hejuru cyane byatumye bigera kuri 639% bayifunding. Reka nkwereke, uvuga ngo rero hano bigenda gute? Uraza ugashiraho amafoto ya nuzo ya prototype wifuza ukora, uka designinga amanuza ibyo nakita wenda nka PowerPoint, nyine uburyo umuntu uzajya gufundinga proje yawe azayumva neza, akaba interested, ugakurura nuza attention yiwe ku buryo nyine uri gushaka umwinvestor. Iki kintu rekana nakivuga hano, iyi website bitandukanye no gusabiriza amafaranga. Burya gusabiriza amafaranga ni hahantu uvuga ati njyewe mwampaye udufaranga, ariko hano ni investment, ni sponsorship. Nuvuga ngo umuntu nimba akunze ibintu byawe akagutera inkunga, n'ubundi n'abantu niko batera imbere, bagira baterankunga, n'ubundi niyo utaza hano ngo ukore iyi campaign
Sorry, ibyo navugaga. Nuvuga niyo utaza hano ngo ukore campaign, uzakenera umuntu utera inkunga ibikorwa byawe, kuko nta mafaranga ufite uyu munsi ya funding igitekerezo cyawe. Kandi utekereje igitekerezo kijyanye n'amafaranga ufite, nanone cyaba giciriritse cyane. Rero icyo ngicyo kintu kijyanye no kuvuga ngo amafaranga mugikure mu bibazo mwibaza, ahubwo utekereze proje. Hari abantu nzi bafite proje baziryamanye, hari abantu nzi batekereza ibitekerezo byiza ariko batanabizi. So ndashaka kujya mu nkwereke nk'urugero, wenda reka duhere nko kuri no laptop. Iyi laptop ni duo screen, ifite screen ebyiri. Umuntu uri ku rwego rwo gukora iyi laptop cyangwa se gutekereza gukora iyi laptop imeze gutya, n'amafaranga ashobora kuba yafite, ariko bitewe n'uko igitekerezo afite kirenze amafaranga afite, akaza hano agakora campaign. Ese wowe noneho ufite igitekerezo kirimo innovation cyafasha abaturage hano iwacu, urabizi turacyari muri development, turiteza imbere, ntabwo turi ku rwego wenda rwo gukora laptop nk'iyi, ariko ushobora gutekereza kandi kantu. We ari kuza hano asaba amadolari agera nko muri miliyoni, ariko wowe ushobora kuza hano usaba nk'amadolari igihumbi. Si miliyoni se, miliyoni ni amafaranga menshi kuri njyewe, ariko usaba amafaranga menshi kuri aba baterankunga bakunze ibintu byawe. Reka nkwereke, ntabwo ari ngombwa ko wenda proje yawe iba ari ibintu bigize biremereye cyane. Reba nk'iyi device. I can really feel the breeze going like behind my neck. Wow. Oh, while I was moving, it was really light and it was comfortable, so that was really nice. I guess you could go to more, but you know, there's a cookie that can sky most in it. Iyi device nta kindi ikora ni ugukuringa umuntu, ni agafani karimo gusa bashizemo ku buryo ukambara mu ijosi kakagenda kaguhuha, ni portable fan. Ariko se kari akantu usibye kari innovation, ni ibintu bikomeye kuba wagakora, wese wagatekereza. Ntihari n'amaproje ufite mu mutwe wawe arenze n'iyi ngiyi, ariko kugira ngo kabone kameze gutya kari smooth, nuko uyu muntu yaje agakora campaign. Baranabigaragaza, sinzi nuko ntarebye neza hasi. Baranabigaragaza, ukora campaign ikintu proje yawe yari idea, ikava kuri idea bakayifunding, ugakora prototype bakayifunding, ugatangira gukora production bakayifunding, none ukadistributing product yawe. Hari ibikoresho byinshi hano ku isoko byose byanyuze ahangaha, byatangiye ari idea, nta mafaranga bafite yo kuba bagira babikora na prototype. Hari n'igihe usanga umuntu hano we aba anafite na prototype yaramaze no kuyikora, asigaje gukora production yayo nyine ngo akora aka device kari keza, noneho atangire kugacuruza, ukaba wahera kuri prototyping ushaka amafaranga yo kuyigeza kuri production. Rero bo ni iki nashakaga kubereka, ariko ndashaka ko wenda mu zindi video ngiye kubafasha wenda kubaha tools ushobora kwifashisha kugira ngo ukore ama graphical image, ama video, iki ameze nko gutya yamamaza akurura attention y'umuntu, then noneho hano ucreating account utangira ukore campaign ucollecting amafaranga yo gushora muri business yawe, yo gushora muri proje yawe uyizane live. Twirwa mu ma competition dushaka amafaranga, ariko ibi byo noneho birenze competition, ibi nta gutsindwa kubamo. Mwa ushyira imbaraga mu kudesigninga, mu prototype ukuntu izaba imeze, mu kudesigninga mockup, yes, mukora design yuko prototype izaba imeze, the more ushyira imbaraga mu kuyexperimenta, niko abantu baza bakagushyigikira, kandi uko bagushyigikira niko inzozi zawe zigira ziba impamo. Sawa, rero ugira umunsi mwiza, ariko ntubyibagirwe ubishyire kuri gahunda creating account, ukomeze urebe uko izi campaign ziteye. Nanjye nzagaruka maze kubaha tools zose zifashishwa kujya creating ama image, ama video nk'aya ngaya, ama presentation nk'aya ngaya,
ahasigaye mbere kuko wakora campaign tukabona amafaranga.